ya mbere Paulo yandikiye Abanyakorinti umutwe wa gatatu umurongo wa mbere kugera ku wa cyenda a ndetse ivangeli turakomeza ivangeli ya Luka umutwe wa cumi na kane umurongo wa mirongo itatu n'umunani kugera ku wa mirongo ine na kane. Turakomeza ya nyigisho twatangiye ku wa mbere uyu munsi tukaba tugeze ku munsi wa gatatu ivuga ngo nta uzatangira umugambi Imana igufiteho kereka wowe ubwawe. Aha rero niho natangiriye mbabwira ya korasi dukunda kukoresha mu bitaramo ndetse n'abanyamadini numvise bakunda kuyikoresha, ariko rimwe ni ukumva ihishe imyumvire mibi ngerega burya umugambi w'Imana ntuhinduka. Erega burya umugambi w'Imana ntuhinduka, ndakeka ko benshi barayimenyeye. Ukumva ni nk'aho umuntu yakwicariye kubera ko icy'Imana yamuvuzeho kiraho ntikizahinduka. Rero inyigisho yazigishye tugomba kubyumva neza, nibyo ntawe ushobora gutangira umugambi Imana igufiteho, icy'Imana yakuvuzeho, icy'Imana ikwifuzaho, ariko ari uko wabigizemo uruhare. Kuko ni naho nshaka kugira ngo turebe uyu munsi ariho dutinda, burya abantu bashobora kubuza icyo Imana yakuvuze, umugambi mwiza Imana igufiteho. Abantu bashobora kubigiramo uruhare umugambi, vocation yawe ikaba yatakara. Tuzanareba ko nawe ubwawe ari nacyo ari nawe umuzi w'inyigisho nshaka kugira tuzagere, ndetse rekaba ari nacyo hari duheraho mbere yo gufata uburyo abandi bashobora kubikuvutsa. Wenda byo tuzabitinde hejuru kubera ko nta minota ihagije dufite, tugomba no kujya ku kazi. Paulo ati udakora ntakarye, muri iyi minsi igoye abantu hari agakecuru tugitangira korona kavuga ngo ngerege iyi korona ngiri kutubuza kujya kwidudubira, ni ukuvuga gushaka imibereho nyine. Uyu munsi rero reka dutinde gato, uburyo ubwawe ufite urufunguzo rwa wa mugambi Imana igufiteho mu ntoki. Murabizi ko tugitangira ivangeli ya Luka umutwe wa kane twatangiraho Yesu we ubwe avuga ati roho wa Nyagasani arantwikiriye, atangira kwigisha. Ariko ngo abantu batangira gusakabaka bavuga ati ariko si uriya muntu, biriya bikomorahe, uriya ntitumuzi, biriya bikomorahe. Abantu batangira gusakabaka bera tuzahatinda ejo. Ndetse no mu isomo rya mbere twazirikanye uyu munsi muri ibaruwa ya mbere Paulo yandikiye Abanyakorinti kuri umutwe wa gatatu, nabo mwumvise ko abakristo batangira gucikamo ibice bibiri muri ya makoraniro yari yarashinze. Bamwe bati twe twikundira Paulo, abandi bati twe twikundira Apolo. Aha burya y'abantu batarangwa n'urukundo ahubwo barangwa no gufana cyangwa se na sympathy, umuntu agira icyo agusempera cyagira icyo agufanira. Paulo mu migirire ye yari umunyabwenge ariko adidimanga nayo babwiyeho. Mu yandi magambo ntabyera ngo de harya ngo nta mwiza w'uzinenge ngo nanyahuka igirite niko hari bajyaga baho. Na Apolo yarazi kuvuga ariko ugiranyije n'ubuhanga bwa Paulo ntaho bari bahuriye. Rero bikaba muri amakoraniro yose, umwe yarigishije undi nawe akaza akigisha, aba umwe akavuga ati njye nabatijwe, njye ntimukamvuga ngo njye nabatijwe na runaka, njyewe nikundira uriya. Gitangira kuba ikibazo, kandi ukunda uriya afite impamvu yangira uriye. Bo ibi bintu biri aho ngaho, ndetse wenda wanabyumva ugiye gusura abanaba, wakumva ko ugiye gusura bakuvuga nabi, nawe hari ahantu bikurya. Mu yandi magambo ntabwo uzabura icyo abantu bakunnyegera, ntabwo kuko l'homme est tellement faible, burya batabizi niho batabibona. Umuntu ni umunyantege nke
nta handi tuvana imbaraga uretse ku mana aho rero tuvana imbaraga naho nshaka kugira ngo uyu munsi dutinde none nshaka kubabwira ibintu bigera kuri bitanu umuntu ashobora guheraho kugira ngo bwa buzima bwe kwa gushakisha ikimana ya mu umugambi imana kuri we kwa gushaka umuhamagaro we muri isi hano nshaka kuvuga umuhamagaro in general akigereho ibintu bitanu umuntu ya kwifashisha mu yandi magambo icyo wakora mu gihe abantu batangiye gutandamira umugambi imana igufite kuko byanze kunza imana idufiteho ikizi imana yaturemeye kwaho neza muri isi ariko nkuko twatangiye tubivugana seki binawe ibyo nta byifuzo icyo wakora mu gihe abantu batangiye gukurura baba bakuniyega bagira bati icya mbere no kwizera imana yawe mu yandi magambo kugira ukwemera buriya muri isi abantu batagira ukwemera mu mana yabare binyine babaho nabi kuko kurwana urugamba rw'isi birabagora ndetse n'abashidikanya mu kwemera babaho nabi uzare abantu babaye ibihangange muri isi n'abantu baranzwe n'ukwemera cyangwa se bakarangwa n'urukundo ubona ko arahandi bavana imbaraga abo twita intwari muzarebe hari intwari ziba zitemera n'Imana ariko wabareye mu buzima bwabo ukabona ko hari ahandi bavomaga imbaraga nta muntu waba intwari ataranzwe n'urukundo byabaho se umuntu wese witwa intwari ni uko yagaragaje igikorwa cy'urukundo muri we ndetse ukanavuga uti uyu muntu kuko yari afite umuntu uwo muntu ni ukugira Imana ni nayo mpamvu n'ubundi Pawulo mu ibaruwa yandikiye Abanyaroma umutwa munani umuntu nka 28 aravuga ngo byose bihira abakunda Imana abemera icya mbere ni ukwemera kwizera hano reka mbijyane ukwizera n'ukwemera ndetse n'ubijyanirana ukwizera ko Imana ubuzima bwawe irimo icya kabiri ni ukudacika intege kudacika intege ni mu banyeshuri murabimenyeye bavuga ko kwiranda cyase muribuka mu kigabo ubu ntago abantu bagikanira cyane ariko nko mu gihe cyacu mu gihe cyanyu nibwo ko umunyeshuri yirandaga bikagaragara kwitahira ubu ngubu ni ukuvuga ngo education pour tous ni iki ariko kera amashuri yari akazi umuntu akirandaga ibi sinabishobora akitahira pe kwiranda kwiranda mu buzima ni ikibazo gikomeye hari urugo rujya runshimisha ubu ngubu rumaze kuba urugo rukomeye ariko nibuka muri za 2012 rwari urugo rugeze mu manegeka rugomba gusenyuka noneho umunsi umwe ganira n'umugore arambwira ati erega rwose Padiri sinkubeshye njye numva uyu mugabo namuta kuko arankabirije nitugira hirya ndababwira impamvu yavuga atarankabirije ubwo njye nshaka gutsindagira kuri iki kintu cyo kudacika intege ndabwirize none mu by'ukuri ko numva ibyo yagukorera bikabije kandi ukaba mbona ugikomeje kumva ugomba kubana nawe ngiye gukora ko nabonaga umugore ari umukristo numva karambwira ati ngiriye Imana ntago nzatandukana nawe ariko yarambwiye ati reka nkubwize ukuri uyu mugabo afite amafaranga none rero gutandukana nawe birangoye agira gute ariko afite amafaranga ndabona ukuvuga ukuri we amafaranga yatumye ashobora kugira gute muri iyi minsi uravuga ngo afite akantu uyu mugabo afite akantu kugira akantu byatumye umugore ashobora kwihangana icyo kintu cyitwa kudacika intege niba amafaranga ashobora gutuma wihanganira umuruho runaka ariko urukundo rukaba rudashobora gutuma wihangana murumva cyakigero cy'ubukristo bwacu umukristo yabonye ifaranga ashobora kwihangana ariko bamubwira ati urukundo rutume wihangana no ikindi cya gatatu wenda cyo tuzatinda hejo ni ukubabarira kubabarira nabyo biri mu bituma
umuntu ashobora gushaka umuhamagaro we kuko bariya bose bakugira nawe ugomba kumenya ko nibikoresho bya sekibi en quelque sorte ariko nibuza agaciro ko kubabarira uzajya ubona imana mu buzima bwa nkuko idutoza kubabarira icyo nzagitindaho ejo ikindi ni gukora cyane nababwiye ngo wawundi uko bagenda bakunyega nuko umuntu yifitemo faiblesse yifitemo koko bashobora no kuvuga bati uriya afite intege nke hariya burya sekibi nayo itwatakira n'abambari bayo batwatakira ku ntege nke zacu wenda muri sheminema ya vocation yawe icyo waba warakibonye cyangwa se mu bana gishobora kuba warabibonye ariko sekibi twatakira kuri faiblesse zacu gukora cyane rero tugomba gukora cyane kugira ngo tuganze ya faiblesse yacu ibyo bibijyanye no gukora cyane hazamo no gusenga cyane kubera iki ushobora no gufata noveni ugafata ya minsi 9 usabira ya faiblesse yawe usabira za ntege nke zawe kugira ngo wigiremo zambaraga ntahandi tuvana imbaraga uretse mu mana niyo mpamvu mu gukora cyane hazamo no gusenga cyane ndetse muri uko gukora cyane hakazamo gukora cyane kubijyanye n'icyo ushinzwe mu kwiteza imbere mu buzima bwo hazi mu kwiteza imbere kugira ngo wa mugani wuriya mugore atafite agafaranga nyine afite akantu nani ugira akantu nyine bazakubaha none se ngo umuryango ufite baza wagira ute semena nuko bimeze kuri bijyanye na noveni n'ubundi niho ndashaka gutsindagira ku cyo naganiye n'uriya umugabo uriya mugore ubwo nawe tumaze kuganira arambwira ati mu by'ukuri umugore wanjye icyo dupfa ni uko ashobora kuba nca inyuma burya abagabo kuri iyo ngingo ni ikibazo gikomeye cyane none se urabizi neza atoya ndabibona kandi n'abantu barabimbwira ati nige ndara ntasinziye ndi kubitekerezaho aha ni ya faiblesse ya muntu gukeka bishobora gutuma urarudasinziye kubashakanye barabizi gukeka ndakeka kandi numvise n'abantu babivuga bityo aho umugore agiye hose n'iki byose kubera kamukeka ntazamugirira icyizere iki sengesho ridufasha rero ni ushobora no gufatana ya minsi y'ibihe ugasenga kugira ngo Imana iguhe kwa kwizera urara udasinziye ukarara utoteza umugore wawe kubera ko umukeka ubwo kubera iminota mike ntago mvuze muri make ibyo twaganiye 2013 iragera 2014 niho babatirisha umwana wabo kuva kuri iyo batisimu y'umwana wabo ubu rugo ruteye imbere kandi niba hari abantu bakundana ni couple ariko tekereza ko bageze mu manegeka kubera iki wa mugani w'abandi kubera imana kubera yashize imbaraga muri rya sengesho kuri wa murimo icyanyuma rero cya gatanu mu byo umuntu yakora ni ukugoragoza nakiki nzagitindaho ejo kugoragoza cyane ko ni isomo rya mbere umunsi twazirikanye ritwibutsa kugoragoza aho Pawulo atubwira ati ndababwira ndagerageza sinabaha ibikomeye ati sinabaha ibikomeye kuko nkibafata ndacyabatwara buhoro nk'abapagani ati nabatungishije amata sinabagaburira ibyo kurya bikomeye kuko mutari kubibasha iki nzagitinda hejo ni gute twibuka ko abo turi kumwe ari abanyantege nke ariko wowe byibuze wowe ubwawe reba izo ntege nke mu baguca intege unababone ko nyine nazo ni faiblesse bizaguha kubabarira wenda reka turekeraho uyu munsi kuri ibintu uko ari bitanu ejo tuzakomeza
umugambi imana idufiteho ni umugambi mwiza ariko se kibi ntashaka ko umugambi tuzawusoza kandi tuzawugeraho nyagasani akomeze adutungishe imbaraga ndagushakashaka n'umutima wanjye wose unshishe ukubiri n'amategeko yawe yose amasezerano yawe nayikomeje mu mutima ngira ngo ntagucumura ubwo rero nsoze nshimira abakurikira iyi cano kandi bakagiraho ibitekerezo mbabwira ngo rwose ubuhamya urakeneye mujye mutinyuka muhamagare mutange ubwo buhamya inyigisho nziza wakurikiye yafasha abantu ushobora guhamagara ukayicishaho kuko niyo mpamvu uru rubuga narutekereje n'abandi bose nabiganirije baravuga ati nyamara koko nibyo akarimbo keza umva kafasha abantu kakaba karangira abakristo burya ingoma y'Imana koko ibayogera hose turi guteganya ndetse vuba ha kuba twashyiraho none nayangisho buri cyumweru twaje dushyira inyigisho ijyanye na Bibiliya kwiga Bibiliya ibyo byose buri muri wa muhamagaro nyine ukogeza ingoma y'Imana ariko cyane cyane tuzirikana ko kogeza ingoma y'Imana uyakiye byanze kunze muri we atangira ku muntu muzima atangira kubohoka atangira gutsinda atangira kumenya agaciro ke muri yisi ndetse na wa munezero abantu bigo baririmba umuntu wamenye Imana byanze bikunze ku mutima we atangira kumva yifitemo wa munezero erega mujye mumenya ko muri yisi turabagenzi twese dufite iyo tugana rero nsoze bifuriza umugisha w'Imana numero zanjye ni 0783311840 ndetse na numero za fratiri nawe harije bashobora kuguhamagara ubwo bakazibona 0786 901513.